Aba baturage baravuga ko babangamiwe n'iteka ryaciwe n'umukuru w'umudugudu wabo aho yavuze ko imiryango ibana itarasezeranye imbere y'amategeko atazongera kwakira ibibazo byabo. Ibintu abaturage bavuga ko iki cyemezo cyafashwe n'umukuru w'umudugudu wabo kibabangamiye cyane. Dore mudugudu aherutse kuza inama yateranye umuryango aravutubwira ngo ari umugore ari umugabo zaje uragirana ikibazo n'uwo babana mu rugo ngo ntago ariko ngo hagire uzongera kusubiriwe ataranditswe yatarasezeranye araje arabarira tuzongera kugira ikibazo ntazongera kundegera ataranditswe nuko jayo wanamuhamagara akumva wa mbere ya mbere yo kumva ikibazo cyawe akubazaga ko mwasezeranye wamubwira ko mutasezeranye ubwo nuko nta magambo mwagirana ngo none ngo nta muntu tuzongera kurega ngo ataranditswe ataranditswe mu buryo bwo tumva ikibazo dufite ngo ntago basezeranye. Nyuma y'iryo teka ryaciwe n'umukuru w'umudugudu wa Gahunga mu kagari ka Gafumba umurenge wa Rugarama wa karere ka Burera, aba baturage baribaza aho batarasezerana batuye muri mudugudu bazajya bageza ibibazo byabo bikabayobera. Sinaje kwa mudugudu yarabinyiyamye ubwo mwatubariza hejuru zaje uragira ikibazo ataranditswe ahantu hazaje araje ngo bamufashe ubwo badufasha uragira ikibazo ataranditswe bakagira ibihano bamuca ariko bakamukemurira ikibazo ibibazo by'abagore ubwo none twewe ubwo babiciye tuzajaye. Twashatse kumenya impamvu y'umukuru w'umudugudu wa Gahunga Maniragaba Aimable yashyizeho iryo tegeko maze avuga ko yabikoze agamije gukanga abaturage kugira ngo bashishikarire gahunda yo gusezerana imbere y'amategeko. Nko kubakanga tuvuga yuko umuntu utazasezerana atazahabwa serivisi ariko serivisi irayihabwa kwari kugira ngo mbese bashishikare bumve yuko nabo bagomba gusezerana kuko urabona amakimbirane menshi mu miryango avamo abamo ni ingo zitasezeranye bakabana umwe adafite undi cyizere. Natwe rero niyo sitati twakoresheje kugira ngo nibura 2023-2024 tuzaba dufite wenda abaturage bose duhamye ko basezeranye. Ni ntuza ni terime yanjye nakoresheje nkangurira abantu dore yuko nari mfite nk'abantu bagera nko muri 40 batarasezerana ngo zibana zitarasezerana naje nkazibwira yuko kandi nta nizo zihora n'amakimbirane mu mago yabo abwira ngo niba ngira kumpamagara ngo njye gukemura ibibazo batarasezeranye ngo leta nabo ibamenye babana nk'indaya ubwo ngubwo ntabwo tuzabakira ariko turabakira kubakebura gake. Kuri iki kibazo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rugarama Ndayisaba Egide yavuze ko ibyo uyu mukuru w'umudugudu yakoze atari ibyo hagati aho ngo bakaba bagiye kubikurikirana kugira ngo bamenye impamvu umukuru w'umudugudu yashyizeho iryo tegeko. Oya ntabwo ari byo ntabwo ari byo abaturage bose turabakira kimwe gusa hakorwa ubukangurambaga kugira ubwo wenda ashobora kuba ari mudugudu wabitekereje gutyo kugira ngo abone abantu ariko ntabwo ari byo ni ibintu birakwiye kuko uburenganzira umuturage wese atanga ikibazo uko abyifuza hanyuma ikindi nta nuko dushingira kuvuga ngo tutatanga serivisi kwa kumuntu yasezeranye ahubwo tumukangura ibyiza byo gusezerana akaza kandi turizera ko tugira tubona n'abandi bagiye babibona nyuma yaho. Rero nta serivisi imwe dutanga tubanje gusaba indi serivisi cyangwa se yitwaje ko uba wabikoze n'umuyobozi w'umudugudu ariko ntabwo higeze bituma n'ubundi buyobozi turaza kubikurikirana twumva ariko ntekereza ko nta muntu wumye serivisi kubera ko atasezeranye ntabwo ari byo turabikurikirana mudugudu abikosore. Aba baturage kandi baranavuga ko iryo tegeko ryashyizweho n'umukuru w'umudugudu wabo ko abaturage batarasezerana atazongera kwakira ibibazo byabo babifata nko guhabwa akato cyangwa se kuvutswa uburenganzira bwabo. Gasto Nirembere, BTN TV. Mbyutse mu gitondo ndiborosa narangiza nkabona gufata breakfast mu gitondo. Aba ni bamwe mu banyeshuri mu ishuri ribanza rya Kacyiru ubwo hizizwaga umunsi mpuzamahanga wahariwe ubuzima bwo mu kanwa. Bamwe muri aba bana bavuga ko isuku yo mu kanwa ari ingenzi ariko ikiri nke hagati muri bo. Amenyo aragenda akaba umukara cyangwa akaba shokora ukabona ibijigo byaracukuritse ukabona nyine arwaye umwanda mu menyo ukabona afite ibikoko by'umweru mu kanwa mu menyo. Abo bana nyine baba bari kunuka mu kanwa nyine ubona mu kanwa kabo harimo umwanda mwinshi cyane nk'iyo kuvugishije uhita wumva bafite umwuka mubi mu kanwa ariko nyine ukihangana kuko aba ari nk'inshuti yawe.
biterwa no kuba atagira uburoso cyangwa se iwaba ari ubushobozi bucyagwe kuba batabona korogati cyangwa uburoso. Mbarumva nyine bifite akamaro kanini kuko mama akunda kumbwira ngo iyo utiborosa ngo ni ingaruka nyinshi zishobora kukugiraho kubera kutiborosa. Iyi mpamvu ni ukubera bataba babyutse ngo biborose cyangwa bataba baheruka kwiborosa bakarya nimugoroba ibiryo barangiza ntibabyuke ngo biborose bakagenda kushira batiborosha. Ni bibi bituma amenyo yawe yangirika. Hari abo mu ishuri iyo twicaye hari ababanuka mu kanwa. Nkabagira inama yo gukaraba mu kanwa. Aba bana kandi bahwitura ababyeyi babo ngo kuko batabyifashamo ubwabo ariho bahera basaba ababyeyi babo ibikenerwa byose ngo bagire isuku yo mu kanwa. Nyine bagenda bagasaba ababyeyi babo kuko ababyeyi babo nabo bafitemo uruhare. Ufitemo uruhare kuko abanda ari n'igihe abashobora kutaramuguriye uburoso. Cyangwa n'igihe umwana kuba abafite uburoso ariko nabibonera umwanya. Hari igihe umubyeyi abifitemo uruhare cyangwa atabifitemo uruhare. Fata yita ku bana be amenyo yabo kuko amenyo yabo amenyo itayitayeho arangirika cyane. Ndabwira ngo kwiborosa ni byiza bajye biborosa kuko bituma amenyo yawe aba meza kandi wajya no mu bandi bikagufasha kuba batagwa akato kubanukira. Pascal Ndayizeye muganga w'amenyo yagarutse ku mwanda wo mu kanwa nk'intandaro y'indwara zo mu kanwa. Mu by'ukuri nk'uko wenda mu bushakashatsi bwagiye bukorwa nuko indwara nyinshi zo mu kanwa ziterwa ahanini n'isuku nkeya yo mu kanwa. Rero igikwiye kwitabwaho dushingiye kuri iyo mpamvu ni ugukangurira abantu cyane cyane n'ubundi urubyiruko ndetse n'abantu muri rusange kwita ku isuku yo mu kanwa. Kubera ko iyo umuntu atitaye ku isuku yo mu kanwa ni imwe mu mpamvu nkuru zishobora gutuma yarwara mu kanwa, yarwara amenyo, yarwara ishinya cyangwa se n'izindi ndwara zo mu kanwa. Inyinshi ziterwa n'isuku nkeya. Irene Bagahirwa, umukozi mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC mu gashami kita ku ndwara zitandura, yagarutse ku mpamvu nyamukuru ubukangurambaga ku isuku yo mu kanwa bwibanze ku bana bato. Abana barimo kuza kwivuza cyane mu rwego rwo mu kanwa bivuga ngo barugarijwe. Ariko rero nanone turifuza yuko bazamukana umwana ukura icyo umwigishije akiri umwana aragifata vuba cyane kurusha umuntu mukuru. Guhindura imyitwarire ku bantu bakuru bifata igihe kinini cyane mu gihe ku bana byumvikana ku buryo bworoshye. Turashaka rero ko abana bazamuka bafite imyumvire y'isuku yo mu kanwa cyane cyane bita gusukura mu kanwa kwizira inshuro ebyiri twavuze kabiri rimwe mu gitondo nyuma y'amafunguro na nimugoroba mbere yo kuryama. Muri raporo y'umwaka 2022 y'umuryango w'abibumbye wita ku buzima OMS igaragaza ko abantu babarirwa muri miliyari 3 na miliyoni 5 barwara indwara zo mu kanwa ku isi buri mwaka. Abantu 3 kuri 4 baba bafite indwara zo mu kanwa. Mu Rwanda 37% by'abanyarwanda nibura bo bakora isuku yo mu kanwa inshuro imwe ku munsi, naho 19.3% bo bakaba bakora isuku yo mu kanwa nibura inshuro ebyiri ku munsi, bituma ijanisha rikiri hasi. Janvier Kamanzi, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ni ikibazo cy'umwarimu witwa Niyomuremyi Florence warenganyijwe n'umuyobozi w'ishuri ryigenga ryitwa Bright Vision Mbarushimana Chrysostom. Iri shuri riherereye mu karere ka Kayonza, umurenge wa Gahini, mu kagari ka Kiyenzi. Ni nyuma yuko uyu murezi ahigishije igihembwe cyose mwaka ushize mu 2022 bikarangira amashuri afunze ntacyo amwishyuye, aho yaramurimo amafaranga asaga 1,200. N'igihe uyu mwarimu agarukiye kwishyuza bikarangira uyu muyobozi w'ishuri amubwiye ko ntayo azamuha, uyu mwarimu afata icyemezo cyo kugana inzego zirimo akarere n'umurenge ariko nazo ntizagira icyo zimufasha ngo yishyurwe, aha yera asaba kurenganurwa. Kutubota Bright Vision Masarane Primary School, umuyobozi wacyo yitwa Mbarushimana Jean Chrysostom. Twarakoranye tugirana kontra y'amezi abiri, ukwezi gushize atangira kujya mpemba nabi, akampa 10,000, akampa 20,000. Tugeze mu kwezi kwa kabiri, igihe kigeze cyo kwishyuza aravuga ngo nta mafaranga ahari, bazaduha mu kwezi kwa mbere. Atwandikira impapuro zerekana amafaranga dufitiye, yo yari afite 120,000. Ngiye kumwishyuza ku itariki 31 z'ukwezi kwa mbere, arandakarira ambwira ko bitari ngombwa ko musanga ku kigo ngo mwishyuze. Birangira nganye umurenge
mpamagaye ushinzwe uburezi mu murenge ambwira ko ikibazo azajya akurikirana birangira hashize amezi abiri yose atarama igisubizo namuhamagara akanga kumfata ndifuza ubutabera kuri icyo kibazo nagize uko n'akarere nakigejejeho ubwo mumfashije mwanjya kunyishyuriza uriya mugabo kubera ko ari ukujya kumwishyuza guturuka ubutare mba nagujije amatike kugira ngo mbone uko ngira akayonza njye kumwishyuza ubwo icyo nifuza ni uko yampa amafaranga yanjye ko yamfite ari 120. Mu kumenya niba koko ibikubiye mu masezerano uyu mwarimu Niyomuremyi Florence agaragaza ari byo n'impamvu umuyobozi w'ishuri atishyura uyu mwarimu twabajije Mbarushimana Chrysostome uyobora iki kigo maze ahakana yivuye inyuma ibivugwa n'uyu mwarimu kugeza naho ahakanye n'ibyo ubwo yishyiriyeho umukono mu masezerano. Yishyurwa mu buryo bubiri hari amafaranga yafataga mu ntoki n'amafaranga yafataga kuri konti iyo twaga twabyumvikanyeho kubona ko ubwo amafaranga mu 120 hari umuyobozi wungirije ari nawe bagiranye iyo nyandiko niwe uzi amafaranga amusigayemo ndumva uvuga n'amafaranga atandukanye nayo nayanditse sinzi ko yaza kuduha ibindi bisobanuro ariko ntabwo twari twambuye umukozi ahubwo twaramuze kugira ngo aze dukore ko twamuriye yatureraga neza igihe umuyobozi ushinzwe uburezi mu karere ka Kayonza Ntagandinosa agaruka ku mpamvu y'umwarimu atafashijwe yavuze ko bagiye kubikurikirana akazishyurizwa amafaranga ye. Give me time sibyo hanyuma icyo kibazo ahubwo ndinkinge n'uwo mwana ame contract ndakorana na executive w'umurenge ndakorana n'inzego zihari hanyuma amukemurire ikibazo cye. Usibye ikibazo cyo kwambura abarimu iri shuri rya Bright Vision rikaba rifite n'ikibazo cy'inyubako kuko aho abana bigira utamenya ko ari ishuri ibi bikajyana n'umwanda kuko nta bwiherero buboneye buhari igituma umuntu yakibaza niba iri shuri rizwi n'inzego za leta zifite uburezi mu nshingano. Fulgence Mubashankwaya, BTN TV mu kagari ka Kiyenzi umurenge wa Gahini ho mu karere ka Kayonza.